Mbifurije kugubwa neza nshuti zanjye kandi intore z'Imana, mbifurije kwakira amahoro y'Umusumbabyose ndetse no kwakira impuhwe za Yezu Kristo, ko zamanukiye isi yose kandi zikaba zamanukiye ikiremwamuntu, kugira ngo buri wese ature mu mahoro kandi ature mu mpuhwe ze, kuko yifuza ko buri wese azogamo kandi akoga mu rukundo rwe, kuko ari nk'inyanja ngari kandi inyanja ivomerera ibiremwa byose. Ndi kumwe namwe rero mu kubasakazaho izo mpuhwe kandi mu kubasakazaho izo mbabazi, mu kubasakazaho urwo rukundo kugira ngo murusheho gukunda Yezu Kristo, we wemeye kwitanga kandi akitangira buri kiremwa cyose, akemera kumena amaraso ye kugira ngo ahongerere ibyaha bya mwene muntu kandi acungure mwene muntu wari umaze kwihindanya kandi wari umaze kohoka mu ngeso mbi, bityo Yezu Kristo akaza kwitangaho igitambo kugira ngo amaraso ye abashe kuyuhagira abanyabyaha bose kandi amaraso ye abashe gutagatifuza abaza bamugana ndetse n'abafite agaciro mu maso ye. Iki gihe rero ni igihe buri wese agomba kumva kandi akumva impuhwe yagiriwe ndetse n'icyizere yagiriwe, kuko Data yemeye kohereza umwana we kugira ngo yitangire buri wese kandi kugira ngo buri wese abashe kumufatiraho isomo nyasomo kandi abashe kumwigiraho urukundo nyakuri, urukundo rwitangira abandi kandi urukundo rutizigama, urukundo rutirebaho kandi urukundo rwirekura, rukemera kubabara kugira ngo rubabarire abandi. Namwe rero ni urugero mwahawe kandi ni icyiza mwahawe, mwashyizwe mu biganza byanyu kugira ngo buri wese akizirikaneho kandi buri wese abashe guha agaciro urukundo Yezu Kristo yamugaragarije. Ni igihe rero buri wese agomba kumva icyo amaze mu isi kandi ni igihe buri wese agomba guha agaciro urukundo yagiriwe kugira ngo nawe abashe kurwakira mu mutima we kandi nawe abashe kurugirira mugenzi we nk'uko nawe ubwe yikunda. Ni igihe rero buri wese agomba guha agaciro ibikorwa by'Umusumbabyose atakoreye ahihishe, ahubwo yakoreye ku mugaragaro kugira ngo buri wese abibone kandi buri wese abashe kubisobanukirwa, kuko Yezu Kristo yazanye inkuru nziza muri mwene muntu, aza yigisha kandi aza atoza icyiza, aza akura mwene muntu ku bacakara kandi amukura ku mbata ya Sekibi, ariko kubera umwanzi wari winjiriye mwene muntu ntiyabasha kubona ibikorwa byiza bye, ahubwo akabona icyiza akakibonamo ikibi, bityo aragambanirwa, arakubitwa kandi avutswa amaraso, atari uko atari afite ububasha bwo kwirwanirira, ahubwo ibyo byose abyakira mu buryo bwo kwicisha bugufi, kwiyoroshya ndetse no kwitanga, kugira ngo abamukurikiye ndetse n'abamuyobotse babashe kuronka inkuru nziza kandi babashe gufata icyiza aho gufata ikibi. Yaje rero ari umukiza kandi aza ari umucunguzi w'ibiremwa byose, ariko agakiza yari azaniye mwene muntu ntiyabashije kukakira kandi ntiyabashije kukabonamo nk'icyiza, ahubwo mwene muntu yamufashe nk'umwanzi, kuko icyiza yari amuzaniye ahubwo yacyakiriye nk'ikibi, bityo agifata mu bice bye ndetse no mu buryo yifuza no mu buryo yashakaga, bityo rero mwene muntu arangwa no kwihindanya kandi mwene muntu arangwa no kuvogera ibikorwa by'Uhoraho kandi no kuvogera ibikorwa bya Yezu Kristo. Mwebwe rero mwakiriye inkuru nziza kandi mwakiriye umukiro mugaha agaciro amaraso ye, nimukomeze muyogemo kandi mukomeze muyabemo, mukomeze muyotemo kugira ngo urumuri rwe rukomeze rugurumane mu mitima yanyu kandi urukundo rwe rukomeze rubasukure kandi rukomeze rubahe kuganza kandi rubahe gutsinda ikibi cyose mu mitima yanyu. Ndi kumwe namwe rero mu buryo bukomeye kandi mu buryo budasanzwe kugira ngo ndusheho kubagezaho inkuru nziza y'umukiro ya Yezu Kristo, kuko nayimenyeshejwe mbere kandi nkamenyeshwa impuhwe ze z'igisagirane, bityo rero nkahabwa kuzamamazaho hirya no hino mu isi mu kiremwa muntu, ku bazemeye kuzakira zikabagirira akamaro kandi ku bemeye kuzakira bakazogamo kandi bakazituramo bakavomamo iruhuko, ibyishimo ndetse n'amahoro.
Yezu Kristo urumuri rw'amahanga nakomeze amurikire intambwe zanyu kandi akomeze amurikire ibiremwa byose hirya no hino mu isi, kuko yaje guca akarengane kandi akaza guca inzangano ndetse n'ikibi cyose gituye muri mwene muntu, bityo rero imirasire ye y'impuhwe z'igisagirane akaba yimanuriye mu isi yose ndetse no mu kiremwa muntu, kugira ngo abiteguye, abari maso ndetse n'abategereje ukuza kwe babashe kuzakira kandi babashe kuba muri izo mpuhwe z'igisagirane. Ni impuhwe kandi ni imbabazi, ni urukundo rusarusa kuko nta kizinga kandi nta bwandu bumurangwaho, bityo rero n'abamuyobotse n'abamukurikiye bakakira ibyishimo mu mitima yabo kandi bagahabwa iruhuko kuko atura imitwaro abaremerewe ndetse n'abikorejwe n'isi bose akabaruhura, n'abayikoreje ku bwabo abo bose bakaza bamusanga kandi bicishije bugufi, akabakira mu mpuhwe ze kandi akabasha kubuhageraho ubwandu bwose bwa nyakibi. Nimuze rero mumugana kuko yafunguriye buri wese umutima we mutagatifu, kugira ngo muruhuke kandi muronkemo ibyiza, muvomemo kandi mubashe kuzuza ibivomesho byanyu, mwirinde gucagasa kandi mwirinde kuvomera mu biva, ahubwo igihe cyose muhore mwakira umukiro we kandi muhore muvomererwa, kugira ngo muhore mutohagiye kandi mubashe kwizigamira amazi azabasha kubabeshaho mu minsi iri imbere. Igihe mwahawe ndetse n'igihe murimo, nimwirinde kugipfusha ubusa kandi ijambo rya jambo mwirinde kuripfobya ndetse no kuritesha agaciro, kuko ari ijambo ribarema agatima kandi akaba ari ijambo ribasubiza ubuzima mu buryo bukomeye, bityo rero abamukurikiye ndetse n'abamuyobotse bagahura n'ibyishimo kandi bagahura n'amahoro kandi bagahura n'urukundo rw'igisagirane. Avomerera rero abaza bamusanga kandi abafite inyota n'inzara akabahaza ku byiza bye, kandi abamufitiye inyota igihe cyose akayibamara, kuko nta n'umwe uzi umusanga kandi nta n'umwe umusangana umutima usukuye wicishije bugufi, usubirayo amaramasa kuko ari impuhwe nsansa, kandi impuhwe ze akazimanurira ku babi n'abeza, kandi impuhwe ze ntizigira umupaka kandi ntizigira aho zigarukira, kuko azimanurira ku babi n'abeza kugira ngo bose babashe kwakira impuhwe ze kandi n'ubashije kuzakira abashe kuzigirira abandi. Namwe rero nimwikenguruke mu mitima yanyu biremwa by'uhoraho, kuko igihe ari iki ngiki kandi Yezu Kristo akaba yarababereye urugero rwiza rwo kubabarira, igihe yemeraga kubabarira abishi be agira ati nimube maso kandi musenge, kandi agakomeza agira ati ni data nabababarire kuko batazi icyo bakora. Namwe rero nimukomeze mubabarire ababagirira nabi kandi mubabarire ababanga, mubabarire ababatoteza kandi mubabarire ababifuriza ikibi kuko nabo batazi icyo bakora, kuko babashije kumenya icyo bakora ntabwo babasha gukora ikibi, kuko ukora ikibi cyose ari we kigaruka kandi kikagaruka nyiracyo. Namwe rero nimukomeze gusenga mutakamba musabira isi yose kandi musabira ikiremwa muntu aho kiva kikagera, kuko mwene muntu arangwa no kwihindanya kandi mwene muntu akarangwa n'amacakubiri, mwene muntu akarangwa n'inzangano kandi akarangwa n'amashyari, bityo bikugariza umutima we kandi bigatuma umutima we ubyimba kandi udatekana, kuko utuwemo n'ikibi cyose ari we ukigaruka kandi utuwemo n'inzangano ari we zigaruka, kuko nta mahoro agira kandi nta tuza agira, kuko nta mahoro y'umunyacyaha kandi nta mahoro y'umunyabyaha udashaka guhinduka. Nimuhinduke rero inzira z'ikigendwa kandi nimugarukire uhoraho inzira z'ikigendwa, kuko amayira agiye gufungwa kandi ibitereko bikaba byasheshe. Igihe nk'iki ngiki rero buri wese akaba agomba gusama ye kandi agashakira roho ye aho agomba kuyituza ndetse n'aho igomba gutekanira. Ndi kumwe namwe rero mu kubafasha, ndi kumwe namwe mu kubayobora, ndi kumwe namwe mu kubigisha, mu kurushaho kubatuza mu rukundo rw'Imana no kubereka inzira nziza y'umukiro, kugira ngo Yezu Kristo akomeze ababere umwami kandi akomeze ababere nyir'impuhwe, kuko impuhwe ze ari igisagirane kandi impuhwe ze akazimanurira kuri buri wese kandi akazururukiriza ku bazishaka ndetse n'abatazishaka, ariko kandi bikaba amahire ku bafite inyota, kuko abo ngabo bakira umukiro kandi bagahabwa umunani utazigera
ntuzigera ubamburwa. Mbifurije rero umunsi mwiza kandi mbifurije kugubwa neza, guha agaciro amaraso ya Yezu Kristu kugira ngo igihe cyose muhore muyogamo, bityo namwe mubashe kwakira urukundo rushobora kwitangira abandi mugirira izina rye kandi mugirira ingoma ye. Muzafashwa rero igihe muzaba mwemeye kwitanga kandi muzashyigikirwa igihe muzaba mwemeye kwihara, cyane cyane mwirekura ku by'isi kandi mwirekura no ku b'isi, mwemera kwihambirira ku ijambo rya Nyagasani ribatunga kandi ribarema bundi bushya, kuko uryihambiriyeho wese ahabwa imbaraga kandi uryihambiriyeho wese agahabwa umukiro kandi agahabwa iruhuko mu bubasha bwe. Nimwakire rero Roho Mutagatifu kugira ngo abafashe gukomera kandi abafashe gutungana ndetse no gutunganya ibyo mutabasha gutunganya, kuko ari umunyembaraga kandi ikibatsi cye kigahora kigurumana muri bose, kuba mwakiriye mu mitima yabo akemera kwifungura, abo bose arabagenderera kandi akabayobora, akabatoza ikinyura Imana kandi akabatoza imico myiza. Nimwakire rero ikibatsi cye gikomeze kibuhagire kandi gikomeze kibasukire, gikomeze kibatoheshe imitima yanyu, mwirinde kumugana, kuko ijambo ry'Uhoraho ryababibyemo kandi imbaraga ze zikaba zarababuganijwemo. Nkagira nti rero nimuzakire mwirinda kuzipfusha ubusa kandi mwirinda kuzinyanyagiza, kuko ibyo muhabwa umunsi ku wundi ari ibibafitiye akamaro kandi bikaba bifitiye ikiremwamuntu akamaro. Bityo rero benshi bakaba batesha agaciro ijambo rye kandi bakaba batesha agaciro ibikorwa bye. Ibikorwa bye rero birigaragaza kandi byigaragariza abamukunda ndetse n'abamutinya. Iki gihe rero akaba ari igihe cyo gutabarwa, cyane cyane ku bemeye kwitanga bitangira ingoma ya Kristu, kandi akaba ari n'igihe cy'ibihano ku bakomeje kunangira imitima yabo ndetse n'abakomeje gutsimbarara ku bibi byabo, abo bose badashaka kurekura kandi abo bose badashaka kwakira impuhwe z'Uhoraho. Ndi kumwe namwe rero mu kubakomeza mu buryo budasanzwe, kuko twaje kwifatikanya n'ibiremwa byose mu isi, cyane cyane ku bashakashaka Imana kandi bakayishakashakana umutima wabo utaryarya, tukaba twabuganijemo imbaraga zikomeye kugira ngo mukomeze mwakire umukiro ukomotse mu ijuru, kandi mukomeze kwakira imbaraga ntagatifu zikomeza kubatagatifuza kandi zikomeza kubambika, kuko Uhoraho Imana yabambitse kandi akabambika ikirezi, ariko mwene muntu akikuramo umwambaro yambitswe, ahubwo akarushaho kwambara umwambaro w'udushwambagara, kuko ari wo umuha uburenganzira bwo gucumura kandi akaba ari nawe umuha uburenganzira bwo gukora ikibi. Igihe rero cyo gucumura cyararangiye kandi igihe cyo gukora icyo umuntu yishakiye cyararangiye. Iki gihe nicyo buri wese agomba kumva ko agomba kuba mu gushaka kw'Imana, yabyemera atabyemera, kuko Uhoraho Imana yategereje igihe kirekire kandi agategereza mwene muntu kugira ngo amugarukire yakire impuhwe ze, ariko mwene muntu aho kuzakira agakomeza kuzikerensa ndetse agakomeza kwicira amayira. Iki gihe rero ni igihe cyo gufunga amayira yose ndetse no kuzitira inzitiro zose, kugira ngo hagaragare inzira imwe y'umukiro kandi hagaragare inzira imwe iganisha kuri Uhoraho Imana. Nimube maso rero kandi musenge igihe cyose, musengera abadasenga kandi muzane mu mpuhwe benshi, abo bose batane bagatandukira, abo bose batazakiriye, abo bose bumva ko bigenga, abo bose bumva ko bishoboye, abo bose bumva imbaraga zabo bakumva ko bafite ububasha hejuru y'ubw'Uhoraho, abo bose barihenda kandi abo bose barigusha kandi bari kwijyana ahabi, kuko ububasha bw'Uhoraho bwamanutse kandi bukaba bwururukiye ikiremwa muntu. Nimube maso rero mutakambire benshi bagisinziriye, benshi bagihumye, benshi batazi aho ibihe bigeze, babona umunsi ucya ijoro rikaza bakabona ko ari ibisanzwe, ariko bakirengagiza ko ibikorwa by'Umusumba byose biri gukorwa kandi igihe kigeze kugira ngo bishyirwe ku mugaragaro. Benshi bazahindishwa umushyitsi n'ibikorwa by'Uhoraho, kuko nta n'umwe bitazamanukira kandi nta n'umwe utazabibonesha amaso ye, yaba umwana uri mu nda, yaba umutoya, yaba umukuru, buri wese umunsi w'Uhoraho uzamugeraho
kandi uzamuhindisha umushyitsi, ariko kandi hakaba hagowe abazaba bari mu cyaha ndetse n'abazaba batwite icyaha, kuko abo ngabo bazahura n'akaga gakomeye kandi bakazahura n'amakuba akomeye. Nimuhinduke inzira z'ikigendwa, mwicishe bugufi inzira z'ikigendwa, mwemere ko muri abanyantege nkeya kandi mwemere ko muri abanyabyaha mushaka guhinduka, kuko impuhwe ze ari igisagirane kandi zikakira buri wese kubifuza guhinduka ndetse n'abashaka guhindukira. Bifurije umunsi mwiza kandi mbifurije kugubwa neza, amahoro y'Imana abarange kandi imbaraga z'Umusumba byose zibakomeze, bityo impuhwe ze zisagirane mukomeze muzogemo kandi mukomeze muzibemo, kuko zamanukiye buri kiremwa cyose, cyane cyane ku bari maso biteguye, bakaba bakiriye umukiro kandi bakaba bakiriye ububasha mu buryo budasanzwe. Amahoro, amahoro, ndabakunda cyane, ndi mutagatifu Mama Faustine, ndi kumwe namwe kandi ndabakunda, naje kubana namwe mu buryo bw'agatangaza, wowe ko twaje nk'abatagatifu kugira ngo dushyigikire intore z'Uhoraho kandi dushyigikire intore z'Umusumba byose, cyane cyane ku bakatarije kwamamaza impuhwe z'Imana muri bo ndetse n'abakatarije kwamamaza amaraso ya Yezu Kristo kugira ngo arusheho guhabwa agaciro kandi arusheho kubahwa ndetse no gusingizwa ibihe byose. Mbifurije umunsi mwiza, ibihe byiza, ndabakunda cyane intore z'Imana, amahoro amahoro.